uzi ko Nyambo rero umuntu nabwiye ngufasha bura na cyaje njya gutera ivi niwe umuntu nabwiye ngo ugenda umunzanire ku buryo atari bimenye uko bimeze Nyambo niwe muntu nzi utaje wivanga mu bintu byanjye kandi wari kushobora kubyivanga mu bintu binakunde akanabwira umukobwa akamuhingingo zimwumvisha ko atagomba gukunda Nyambo yari inshuti na Miki yanacumbikiye umugore wawe kandi n'igihe Miki yari mu bibazo niwe muntu yitabaza ka Nyambo niwe muntu wajya gumusapotinga ashonje urabivuga iki aba bantu bavuga iki kucyo babashigikiye abandi barabashagiye icyambere nabavugaho nuko ari abantu bakundana no kumupropoza bwa mbere impeta ya mbere yamwambitse ngo niwe wazanye Miki yashanga zingongo bango ninge arya hagari twe twabeshya rya ngo bagiye kumpropoza cyetwe twamubeshye ngo hari ngo nshaka kumwereka umusheri wanjye nyagatima aho kabisa reka da abantu bazinyira ngo twakonanye kuri abita biturika inyuma ako yaciyemo igihe rero sabe nawe bamusobanurira ngo mu bantu ngiye nshimira ndi Nyambo niwe muntu yize numva kandi wari inshuti ya Miki utarize umuhamagara ngo numva ari kumubwira ibintu by'amahombo ngaho gira icyo ubwira Nyambo rero icyo namubwira urumva nujya kubyara uzabyara umwana ufite ingingo zose kandi umwana usakubaha ukubaha n'Imana kuko nabyara azabonye n'umugabo ibyo si byo byumvikana ashobora kuba atamubonye wabanje ugashaka ko tuzamubyarana arahari